Reka nibwire abantu Icazwa banje. aha. Ndekura. Icara hano. Ndekura ubundi. Ndekura ubundi. Wandekura. Icara ubabwire ikintu ushaka Ubundi kubabwira. wandekura. Icara. Ubundi wandekura. Icara, urashaka wandekura. kumungira hehe se? Icara. Zora kuri kunyambika ubusa mu bantu. Zora kuri kunyambika ubusa Genda mu wicare bantu. hariya ku ntebe. Ewa, ego. Ibintu byo guhaguruka ushaka kuncika se, urancika ujya? Ndavuze ngo icara aho kuri iyo ntebe. Meze neza, nizere ko muri amahoro mwebwe mudukurikirana 5 kuri 5 bitewe n'aho muherereye. Turabashimira cyane, turishimira cyane uburyo mudutera inkunga. Niba utanira inkunga y'amafaranga, utananira n'inkunga y'iki n'iki, basinira inkunga yo kureba video rese biragutwara iki? Gufata video yanjye ukayireba. Noneho ikintu nisabira abantu mudukurikiranye mudukunda, nubwo mwamuri abantu 10 gusa muyirebye video, basi mujye muyireba muyimara, ushaka kuyireba ukageza ku minota 8. Icyo gihe uboneye inkunga ikomeye cyane. Icyo gihe YouTube ihita impa ibifaranga. Yego rero, mujye mureba video mu rugero nk'ubwo ngubwo kasanzwe mukoze cyane. Nkomeza kubashimira cyane, mwatweretse urukundo mukoze murutwereke. Mbere ya kamera zacu ndi kumwe n'umuntu ahangaha batazi mu isura nziza. Mabuja, imeze bite? Ese ubundi ko ndeba ijisho ryawe y'umutuku? Ntabwo icyo ngicyo ari cyo naguhamagariye. Ni njyewe ugomba kukubaza, ntabwo ari wowe ugomba kumbaza. Ninde wa hostinze undi? Naguhamagaye, wanyakiriye. Ninde wa hostinze ko nkubaza ko ijisho ryawe y'umutuku? None si ibyo birakureba? Okay, mbarije abantu bariko baratureba niba ndi kubariza ko ijisho ryawe y'umutuku. Bazanyibarize. Muri commentaire mwamumbarije, wenda asigaye acoma shaka ntikaburamo kuko ubusazi muba mufite we na murumuna wawe kandi ngo. Erega ibyo ngibyo uzi ni ibyana byanyu, nabyo biba biri inyuma. Mabuja uvati. Ntabwo ndi mabuja, njye nitwa Koko. Qu'est-ce TV? Cyangwa se amazina yanjye yose urayazi. TV kwa? Utanyise Korodete, nitwa Mama Tereva. Qu'est-ce que tivunjuruke? Njyewe mvuga ururimi rumwe nk'urw'ihene w'intuka. Eh, uru ni ukwabira aho gira ma qu'est-ce que tivunjuruke. Mba nkubajije ngo izina ryawe ni irihe? Ibwira abantu dukurikiranye izina ryawe. Amazina yanjye ariko barayizi. Iyo umuntu akwaje mu Gifaransa. Barayazi. Oya, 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 mbaza mu Kinyarwanda nime duhuye, ntabwo mba nshaka kumva urundi rurimi mbazamo. Aho kuvuga ururimi rumwe nk'iki ngo nk'ihene, kano kanya habaye impamvu ituma ugenda wenda nko muri Tanzania, muri Congo, muri Kenya, strategy yindi yakora kwa ari ukwabira. Nahinduka ikiragi, ndetse nabyo byananira. Ibyo ntibyananira. Nyereka nk'uburyo wenda wasaba amazi yo kunywa mu rurimi mu ntuza z'abarage. Aba usabye amazi yo kunywa, yaba inzoga baranywa, amata baranywa, yamenya gute ko ari amazi? Wajya Musabye ntunga mu kabuni cyangwa mu ukabura se njerekani. Yaba bakuretse amazi ahantu ari. Ntabwo ubwo nayasaba ntarebigara aho ngaho ku buryo ntabona n'igikombe ngo ngiterure nce amasiri. Bibaye ngombwa se aho hantu ugiye ugasanga naho uwo muntu ugiye gusaba amazi afite ubumuga bwo kutabona, nawe udashobora kuvuga, basinga aba yakumva? Yaba ariyo mahirwe kubera Wayiha? ko ayo ngaho aho nayiha, no mu byumba hose nageramo, apfa kuba atabona. Eh, ako wawibye. Oya. Okay, reka tureke kubigendaho cyane kuko n'ubundi byinshi birakugaragaza. Ibiki? Sibyo? Bingaragaza ibiki? Kubaya ngwire milima igeuke ugali, hale maja ageuke sose yanywera umoja. Uratega amatwi nkubwire ibyanzanye ntahe, cyangwa urakomeza useke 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 useke? Ariko reka nkubaze. Ubona wishimye ukagira ngo abantu bose barishimye, ubona wariye ukagira ngo abantu bose kuri iyi si barahaze, ubundi wagira urekeye Se imiteto. Wagira izo ntambara ushonje? Iyo uba ushonje wakora intambara zo gushaka amafaranga, ntiwakora intambara zo kujya guhangana n'abantu, kandi ntabwo nkuzi Noneho guhangana. biza umujinya mfitiye uriya muhungu wanyu. Ufitiye nde? Iriya ngegera itagira urukundo, itagira umutima na mba. Ase ninde uri kuravuga? Ni Elvis wa mugabo wawe? Elvis. W'ahazaza kambe wahahise ase ngo nka Elvis koko kumwiriko nyene. Reba image, iyo foto twayipostinze yawe na Elvis iparitse nk'hariya. Ariko Ngo ni burya umugore n'umugabo. muzayipostinga. Nyene ni nk'umwana na nyina. Burya Ase muzayipostinga. Ariko abaje nabo muri ino minsi tuzi twitesha agaciro, wenda wakita Ubwo se nawe uri baramubaje? Wajyamana n'umuntu ukuruta kugira ngo witwe umupfubuzi aguhe amafaranga. Ndakubaza ngo nawe Ese uri we baramubaje? Agupfura gute n'amafaranga ufite? Niho Abarundi babera ibirara. Nyine igihe nakwambara iryo bara, nakitwa iryo zina ribi ryo kuba naryamanye n'umuntu ndusha imyaka, ariko ndi buhakure money zizajya kumfasha mu muryango wanjye, zizajya kumfasha mu buzima bwanjye. Ako ngo Ariko gakoze. nkajya kwandika iryo bara Ndakubaza, ku muntu nkawe, umaze mu Rwanda nta igihe kintu nawe kingana ufite. iki? Ako ngo gakuze kagira gate? Hari igihe wicara ukumva ko uryoshye. Uryoshye, uburyoshye nyine. Agaki gakungo gakuze kagisha ubugari. None? Ubu ni nyine tu ni izo confidence ufite. None ikindi yankurikiragaho ni iki? None Didier mukuru wanjye, murumuna wanjye we ntamuruta? Ni nk'ikihe kintu wakora wamukorera Elvis akumva ko uri bukaka? Umva, mbabarira sha, mbabarira. Ubu saha izi ibya Elvis reka tubyihorere. Yego. Saha izi ndi ku gahari n'akajinya n'akababaro n'agahinda bya Didier. Ese Didier noneho murapfa iki? Akabyara mwe Yakinishije umutima wa mwene mama. Bitewe Banza unyumve. na video nashize hanze za Didier n'uriya mukobwa. Uriya mukobwa ntazagwara inkorora, Basi. ntazagwara umutwe y'abana, Didier ntazagire ikintu azaba, kuko none bavuga ngo ukumva mu Kirundi baca umugani ngo hana isumbi n'icyayizanye. Bakigwara umutwe cyangwa inkorora, Banza unyumve. ni ukuzana inkoni noneho iwanyu tukabakubita paka tubagije kuri RIB. Umutwe gusa? Inkoni dukubita kugeza kuri Ahubwo RIB. bazarware diyare, umutwe woroshye wajya kugurira imiti. Hari ibintu rero mugira imikino kandi hari igihe bikomera biba bintu Banza unyumve, uriya mukobwa nta kintu mpfa nawe, na mwene mama nta kintu bapfa, nubwo ari Ayo abakeba. mayinjari nayo ikimuzanye ko Uri umuntu ko kumva? Didier ifite umwana, ariko arikundanira, yifite umukongomani umutuzo. Afite umwana se yabanje akarera n'uwo yabyaye? Yifitiye mu diaspora, Nabanze akamuposta, arere n'uwo yabyaye. Umva kano Erega karirimbo. umenye ko Didier afite umwana Ngo niba n'umugore. yifitiye mu diaspora akamuposta, bikujya he? Umutima urabarya, kabasye kabagire dedeti. Umujinya. None wabonye ibyo yari yambaye? Umujinya Wabonye ibyo yari mfite. yambaye Didi? We, Wabonye ibyo tubyihorere. imitoma yateye umwana akarira? Umujinya Boro. mfite, ndamutse mubonye izi saha uyu munota, yaba afite ibibazo. None se, okay, reka twiganire wenda, ni ikihe kibazo gihari kwanza kugira ngo tube Erega Didi afite umugore n'umwana kandi ntashaka kubitaho. Ni gute ajya kwita ku bandi bo hanze kandi yarabyaye? Uretse gato, afite None ntabwo yabyaje murumuna wanjye? Se Didier ni umudogiteri, abyariza muri iyo bitaro. Nta kibazo. None se nimba azi ko atamubyaje, arimo kugenda yitsimbatsimba, yitsimbatsimba mu bintu? Yamuteye inda begerayo. Didier yatinda mu murumuna wawe. Sawa da, yaranabyaye. Uretse n'ibyo, murumuna wanjye aheruka kumubona. Kameramani, reka nkwibariza, hari umurumuna w'umusaza ubaho? Ngo murumuna mu myaka guhera 50 kuzamuka ngo ni murumuna? Nta murumuna w'umusaza ubaho, bose baba Murumuna wanjye abasaza. uheruka kumubona? Nta murumuna w'umusaza ubaho, bose Okay. ni abasaza. Mwene mama uheruka kumubona? Byanyu se ndabimenye, byanyu n'undi Wabibwirwa karamahane. n'iki se? Uzi amahane yacu, ariko ibyo mama mwadukoreye byo ntabyo ubuzi. Ko muri abarozi. Weya, uvuga icyo ushaka cyose. Yego. Ibyo ntacyo bitubwiye. Icyo dushaka ni uko muza mukita ku mwana wanyu. Njye Kereva wanjye yarakuze, ariko ubu ngomba kurwanirira mwene mama dada. Ase reka nkubaze, ngo mwene Mwene mama. Dada, ongeraho ka dada. Ntagashyiraho. Ungize umudada, ungize umudada. Ntagashyiraho. Ase ambwira kandi kongereza wabuze. Nta Cyongereza na kimwe. Akabayi dawe nakoze. Ntako nzi. Naka bonjour. Nta habe. Okay. Ikintu cya mbere rero nshaka kumenya n'abantu badukurikirana nshaka kumenya, ushobora gusanga hano turiko turakurenganya, mufata nk'injiji cyangwa nk'umusazi, kwamba ibyo uvuga ari ukuri. Ntabwo uzi ngo bajyamaniye, ahubwo duha intumbero uhereye kuri zéro kugera kuri finale, kugeza aho umwana nyene mumwisura Didiye, tubone umurongo wose, tubone. Ibyo bintu Didi ubwe yarabyiyemereye. Narabuze yavyemeza Banza se? unyumve. Yavyemeza ko mufitiye umwana? Sayizi kubera azi ko afite kiriya gikobwa, ntabwo yabyemera, abyemere. Wifata umwana w'umukobwa ukunda Diye kuriya ngo mugire Erega igikobwa. impamvu nkisi igikobwa ni kinini. None se ko navuze ngo ni agakobwa? Soja bangane ngawe niba Sinabonye ari kinini. wagize ikibazo cy'imirire, umwana akaba yarariye neza bigakunda, iyo yinjari ni igiki? Shawata. Kamerama. Banza udushatse unyumve. kugenda neza. Icyo gihe yaramufashe aramushimuta, nako bwo si kumushimuta, sinzi ngo bahuye bate. Nkajya ubwanjye nihamagarira Didier kubera ko nari nzi ko bari inshuti. None se kankwibariza, Didier atari yagaragara n'uriya mushere wiwe hano kuri kamera, ibyo biboro ko mutari mwabivuga? Banza unyumve. Nibwo mubonye umwanya wo Reka kubivuga. mbanze mvuge ibyo nari ngiye kukubwira. Yego. Nkahamagara Didier, nkamubaza murumuna wanjye ntawe ujya umbonera gusa, ngo sinzi ahantu aba pe, ngo ni ukuri sinzi ahantu aba. Icyo gihe yewe hari na kameramani twigeze kubipfa, arangije. None se kano kanya urifuza ko Didier atandukana uriya mukobwa ngo akaza kubana ngo na Oya, murumuna bareke wawe se? gutandukana, simvuze ngo batandukane. Uriya mwana Ariko niyite Didier ku mwahura mwana nawe w'umugore. Mwamuroze, mwahura nawe yasaze, ntabwo yigeze aryamana namwe. Igenda bihakana mukatwitendekeye, ariko twararambiwe kwitendeka kwanyu. Ubonye mu mwana yizaniye undi mwana bikundaniye. Bararyoshe, bameze neza, bakwitiranira imitoma, bishimiye ubukene bwabo bibereyemwo, bararyoshe. Nawe uraje gutanga amadosiye Rero yabuze. Nawe najyaga nkubona ugenda nkagira ngo uri umuntu w'umugabo wuzuye. Usanze ndi imbwa. Ubundi wavutse wuzuye, ntabwo uri imbwa. Sinzi icyo uri cyo. Saha izi ngizi sinamenya ngo uri iki. Nturi umusore hari, nturi umugabo, nturi iki. Ubundi vipi zawe? Njye mfite umugore, njye mfite umukobwa, mfite umusheri wanjye nkunda. Ntuzanzane muri boro zanyu. Nuko Njye we. Ndaryoshe, meze neza. Nimba uryoshye sayizi, nkaba nkubwira ibintu ukabura n'ibyo utazi, vipi zawe? Okay, okay, gira ibyo ubwira Didier, nta kibazo, ibyo ushaka kumbwira byawe. Basi wamumpamagarira. Reba muri kamera, video araza kuyireba bamubwira. Wamumpamagarira se basi akaza nonaha? Kundi kubwe ko video aza kuyiza kuyireba, mubwira arakumva. Erega kumbwira ngo araza kuyireba mushaka nonaha. Ni agapfunyika se yaguhaye Kuyireba. murumuna wawe ngo ugiye kumukinga mu maso, Didier agasinzira. Wansatse nsaka, dore amaboko ndayamanitse nsaka. Uvuga ako gapfunyika ahantu kari unakabere. Mukunda kutubikamo hariya. Sawa da, aha ngaho musaka ntabwo muba muhazi. Basaka he? Nanjye Njyewe mbere ngo na wakabitse mbere. mu mabere, kandi nta mabere ugira. Mbere na mbere, icyo gihe Didi abana na mwene mama yari yaranyihishe, yaranyitsimbye. Asohoka akenyeye agasume. Noneho mu gihe nkirimo kumubaza inti: "Didi bite?" Numva muri umunani: "Chéri, uwo ninde?" Kandi nubwo Didi yari yampakaniye, ambwira ati: "Sha," ati rwose, ati hari uwo usanze aha, hari uwo ureba. Kubera muri umunange atarazi umuntu uri hanze. Nagiye kumva ngo: "Chéri, uwo ninde?" Aba arasohotse. Asohotse, uzi ukuntu nawe twarwanye? Didi yarangije muri ka gasume ke yaravuze ngo: "Uyu ni umugore wanjye, ntimuzamunkuraho, kandi umugore wanjye arantwitiye." Ibyo yarabyivugiye imbere y'abantu. Wowe uvuga ngo Amashusho arahari baramuroze. n'amajwi. Yego ko baba, none se arahari? Njyewe ubwanjye nari nizaniye na kameramani. Ariko sega n'ubundi umwana ni umugisha, nta kibazo. Niba abyemera ko ari uwiwe, ntabwo cyari ikibazo gituma uza ukavuga ngo mfitiye umujinya Didier, ngo mfitiye ibibazo Didier. Dore Mama Didier, impamvu ibyo byose Didier, ndimufitiye. Didier, Ah, Didier, ibiki se? Dore impamvu ibyo byose Ni ndimufitiye. umuntu w'umugabo Didier yarera Ibyo umwana wiwe, ndabyumva. yamurera, yego. Ndabyumva. Ariko iyo case yo kuza kwinjiza Basi muri nabanza case agire urukundo, agire n'umutima. Mushaka kabatunga se? Urumva? Nareke kabashyira mu kudutunga. rugo. Nyine okay. Nahise ugira ngo uwo mudiaspora we urimo kuvuga ngo umukunda, ngo bakundana, ugira ngo hari urukundo amufitiye? Basi areke uriya musheri wiwe. Reka uduceri. Oya, ntabwo Reka uduceri oya tubanze si no mu tumushire. diaspora, mu bese hano hakurya se. Ubwo ni umwana bihurije barakundana, nawe ubwe nta kintu afite. Sawa, Ariko da. barihurije baba inshuti, nta kibazo Ariko kimwe ubundi bafitanye. uwo uburanira uramuzi? Ninde? Wamumpamagariye akaza Ngiye akaburanira mufata nka imbere murumuna yanjye. wanjye, uriya ndamuzi 100%. Ntabwo umuzi. Okay, uravuze ko nimuhamagara akaza, amagambo uvuze yuko yemanga umwana aza kuyemera, nayemera se basi akavuga, nabyemera ko ari uwiwe, akemera kuzabafasha, kibazo? Okay, nta Ariko kibazo. mutazana intambara yo Nta kujya kibazo, kumusenya nta mu byo kibazo. yibereyemo byiwe. N'ibintu byose byakoreshejwe n'amadeni turimo byose aza byishyure. Sawa, reka muhamagare kwanza. Muhamagare. Ibintu byose mba nshaka ibyo bitwa ngo kamara mpaka, nshaka ibintu byose birangire bive mu nzira, ariko izo ntambara zanyu zireke. Gusa ikintu cya mbere nababwira, uri kumva, ni honenga iyi ngiyi yoyo. Yaba uriya mukobwa azagwara umutwe, Uriya mukobwa yaba ntacyo agira akazagwara tumushaka, umutwe, tuzamenya ko Nakubwiye bivuye iwanyu ngo kuko navuze ngo- amayinji ari muzamuwe niko Navuze ngo mumaze kubona. uriya mukobwa Sawa. ntacyo tumushakaho. Cameraman. Kubera ko umuhungu wanyu ni indaya, niwe wamuterese, ntabwo umukobwa ariwe Andaya wamuterese. ni mwebwe. Cameraman, ntiza amayinite. Nako wavuze ngo yitwa indarane. Iriya ndarane. Ni indaya ya Ni indarane. Indarane se ni inzoga? Indaya ya indaya, ariko bayivuga gutya. Indarane ni wewe. Reka ni cameraman ama amayinite wahamagara. Naze, naze. Naze. Kirimo hano ni ugitabo. Kristo we! Ngiki ngiki. We. Yera we! Mana yo mu ijuru we, ni ibi byanzongereje burya, ni ibi ngibi. Nibyo koko, habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe. Avura amarozi arimo nk'ibitegano, ibihuhirano, ibigaburano, nyabingi ndetse n'ibindi. Ikindi kandi agakongora inyata. Ushaka kuvugana na muganga gakondo, wamubariza kuri nimero ya telefone ikurikira. Ku magara yawe hakiri kare, hatatagutenguha di.